asoza kuri Piero. Kimwe mu bintu yasabye kwizera Piero, yaramubwiye ngo kwizera Piero Mansali. Ndakwinginze ndabizi ko ushobora kuba utishimiye kuri gatandatu ngo ukinishe. Ariko impamvu mpa gukinisha ni kubera ko umukinnyi nifuza ko yankinira nimero gatandatu. Umuntu ushobora kumva byibura ibyo mubwira akabishyira mu bikorwa ni wowe. Ndagusabye mu gihe ntarabona ni nimero gatandatu mwiza, nteganya gushaka sezitaha, nyemerera ngusaba imbabazi unkinire gatandatu uko ushoboye. Byibura kubera ko ni wowe mukinnyi ushobora kuba yakanyakanya kuri gatandatu. Hanyuma Pierre aramubwira ati koca njye binteza ikibazo mu buhe buryo. Icya mbere abafana bituma bambona nabi bakavuga ngo ndashaje gutyo. Icya kabiri abayobozi bamwe babona ko nshobora kuba nshaje cyangwa se bakabona ko mbyica mbishaka. Ni iki kintu uri bumfashe? Aramubwira ngo ibintu ndi bugufashe ni ibintu bibiri. Kintu cya mbere nkwisabiye, mbabarira ibintu nkwigishije mu myitozo n'ibyo tukwigishije, ntibibe kubikwigisha ngo bisigaho ngaho, byigishwa ariko nawe ujye kubyiga kubishyira mu bikorwa. Ubyige mu myitozo bya applique mu rugo iwawe, nubwo ntari cyo biri buze kugusaba kugira ngo ubishyire mu bikorwa. Ubikore uryame kare, wirinde ibindi biri behind ikibuga. Nuba fiti neza uhagaze neza uzabishyira mu bikorwa kandi uzankinira neza kuri gatandatu. Nimbono ndi nimero gatandatu mwiza, nzagufata nkwegeze imbere ukine ku mwanya wifuza. Bahava bumvikanye ko kuva shampiyona matche ya Mukura yatangira gukina gatandatu ka Rayon Sport kugeza ino shampiyona irangiye, Piero ni uzajya ukina nimero gatandatu ka ekipe Rayon Sport. Ubwo bareyo bihanagure abandi batekereza ngo kwizera Piero azakina umunani cyangwa azakina icumi kuri matche runaka. Umuzungu yamaze gukonfirima yavuze ngo kwizera Piero ni ugomba kunyina gatandatu kereka yageze ikibazo cy'imvune mu kude yavunditse cyangwa se ari suspane. Nibwo aba bandi bazazamo. Anahita avuga ko aba bakinnyi bose bakina kuri gatandatu yatanze uburenganzira ku batoza bagenzi be. Mugerageze murebe mu yandi makipe ikipe ifite nimero gatandatu ushobora gushyira mu bikorwa ibyo nifuza. Niba uri nimero gatandatu utazi gufunga baro, utazi gukina baro, nta kizere wifitiye, udafite ubushobozi bwo gutera ama long pass cyangwa se ukaba ushobora gutanga pass yihuse inyuze hejuru cyangwa igendeye hasi, uwo mukinnyi si mushaka muri Rayon Sport umwaka utaha. Hagati ya Wanyama, Medi, Master na Sengiyumva Isaac, ubwo umuntu utujuje ibyo ngibyo cyangwa se udafitemo kimwe cya kabiri y'ubirwa cyangwa se kimwe cya kangahe, umwaka utaha ntibari muri ekipe ya Rayon Sport umwenda umwe bururu n'umweru awibagirwe. Awusezere kuri kwizera Piero birangira muri ubwo buryo. Rero hano mukudu icyo nibariza wowe na kazungu, hari icyo umuzungu wa Rayon Sport twamushinje cyangwa uremeranywa nawe? Ngiye ucyo ntemeranya nawe umuzungu. Ntabwo urumva ko izo nshingano guha Piero ari kuzimufurusa. Nashaka ubwo systeme yindi itari ya kane ya kane umwe babiri batatu. Yego. Ahindura systeme abe yajya kuri kane kabiri umwe batatu ahubwo. Ashaka undi muntu uza gusutena cyangwa se gufasha Piero muri kuri bwa buryo bwa gatandatu. Ashaka muri aba ngaba bafite bandi ba recuperateur asigaranye. Bari bakina ari aba recuperateur babiri. Ariko wenda Piero afite inshingano zo kuba yanagenda. Akanaruhukira makubera ko agakina box to box. Akabana mukina box to box afatanya no muzungu. Zombaragara zifite se nicyo nibaza. Agajya tembera aho ngaho ariko azi ko hari uwundi muntu usigaye. Kuko Piero atinya kugenda, agatinya no kugaruka. Aramutse rero akinye aba nkubura ku Kiyovu gukina. Urabona bafite GG aba afite na Picu. Yego. Mvango Picu aba afite umutekano kubera ko abazi ngo niba ne intambwe ngana imbere. GG yarahari aramfasha. Na hindura systeme aho kugira ngo afate umuntu mwinshingana azimurundaho. Ngira ko bo mara abatekinisiye Kiyovu Sport kintu ushama kipe yandi. Ibi tuvuga ngo basefu baba bakandagirana. Picu ntakandagirana. Reba kano nahise muzana ko muzungu. Uzi ko Gigi ataza gukandagira kina baro gusa. Abo bantu batatu bafite ubushobozi. Yewe twongereho na muzamira umutyaro. Nta numwe. Bose bafite ubushobozi bwo guhoza umupira kwa mu birenge byabo. Bagashyira mu bikorwa ibyo muzungu wa Rayon Sport ashaka. Nashaka uburyo yakinisha rero. Mugiye abakaseri bacu n'abato n'abakasimira barimo kubyiruka. Nabo bose cyabamaze kubajyamo uzarebe ni ugukandagirana. Muzere buryo bahagwa imihondo. Niyo. Na abakaseri batoye. Bamaze ni bavuga ngo bamaze nuzu umupira rwose.
kukinisha kazo nukwigishwa nabi si kosa rya bakinye ahubwo babigishije nibo babigishije nabi bamaze kwishyiramo ku mukaseri ari ugusunikana ari ugukandagirana ufashe umupira nahite ngo ufashe umupira nahite ntibazi ko ushaka gufata umupira bamasudu yuma kera bakinagara bakaseri nta kosa akora buskete urugero rwiza ni buskete kazo ari umuntu yarirukanka inyuma ari uburayi ari umuntu yarirukanka tuvuga abakinyi bakinye hano babahanga banyuze hano mu Rwanda cyano witakeng witakeng urakoze cyane ni umukaseri bamugira nze Jean Baptiste ari kucenga migini hano ni hano umutekinisiye cyane ariko ikiza nawe ariko migini yakoraga amakosa menshi yego niba afite baro ntabwo yimwaka ni wowe umukorera ikosa icyo nacyo ni nakarusho migera afite cyane nafata umupira ndi bumwake kandi arawutanga aho washaka none se kuki uyu munsi abakaseri dufite uyu munsi kibarimo niyo batamuye ikarita ariko uzabona atakaje umupira inshuro ebyiri eshatu aho haya adversaire umunyuze ku birenge uragiye atakaje ballon senge yumva match ya APR muri Fazare Isaac APR ibira batanditse mbiri urabyibuka nze nyuma kuri gatandatu ni watakazaga baro mukude arimo kubona pitch atakaje umupira bamwa gabaro agatekereza gutanga baro ruko baramugeza ku kirenge kubona bene data atakaje umupira ibindi bibaho mukude agatekereza ibintu nk'amagara kubera ko yamugeza ataza hiyo kira mukude Janvier ari muri forme zidasanzwe kubona bene data atakaje baro ntibishoboka yabwiye umuntu bita Kevin muzi w'umuhungu wa Rayon ejo tuzakomeza kuri ba Kevin na ba Blaise bene yagiye abwiye yabwiye Kevin yahamagaye Kevin n'umuntu bita Blaise abereka imibare abereka machine gutya amaze kubwira Piero arabwira ngo muzi impamvu Piero akina nabi nubwo nta mbaraga afite nimwe mutuma akina nabi kubera iyihe mpamvu Piero afata baro mukihisha kugira ngo nawe ubari hafi Piero afata baro mukihisha nimero gatandatu agomba gufata baro nimero 10 na nimero 8 bamuri hafi kandi n'ubiracura n'imwe buryo ndari ibumosa ahita mubwira ngo tereka baro hano ku kirenge ahubwo impamvu mwisha urayizi uzi impamvu mwisha Kevin urihisha ukeneye ko bakugemurira baro nawe ukayifata ukajya kuyigemura arambwira ngo ugemura baro n'icyayi ugemuye na amata ni miri kugemura uyu muntu service agiye gutanga ni service ugiye guha umuntu Kevin nimero 8 ntiwabonye ba Zavi Iniesta ntiwabonye ba Iniesta nimero 8 nitegeko kukina tushe ebyiri cyangwa rimwe ariko we na Blaise mutarabanza ngo mwifotoze mwereke abantu ko mu muzi umupira kandi nawe muzi umuntu uzi umupira n'ukina rimwe kabiri ari hasi n'unyobye ejo tuzakomeza nyina nabo tuzakomeza kubandi